reka ngusuze cyane mwifuriza ibihe byiza mwifuriza umunsi wa fresh cyane na US TV twagiye Musanze turimo tugenda tubashakira amakuru atandukanye murabona kuri screen zanyu hariho Dr. Nsabi cyangwa se Dr. Nsabi wahuye na murumuna we nguyu ngo ni murumuna we w'imusanze nubwa mbere babonana ariko nanone tugiye kugenda tunabaganiriza ni nayo yayo bari mu gikorwa cyo kwamamaza ni ibinyobwa bya Yego Manufacturers ariko turaza kugirana na bibiganiro ndetse uyu musore arimo aragenda amwereka bimwe na bimwe bitandukanye uko abyina kwa mwigana ngira ngo unamubonye asa neza na Nsabi ikina filime urabona ko rwose yakting ibintu bye byose Nsabi rero turaza kumenya arabitekerezaho iki ndetse ubwo na Kiramani muramubona ibi byose turagenda tubiganiraho turaza no kuganiriza uyu musore yihangiye umurimo mu by'ukuri aratubwira icyo akora wakwibaza ngakora iki ariko abantu mutuye Musanze muramuzi ndetse ubwo turaza kuganira ku buzima bwe twumve Nsabi icyo abivugaho kuba abonye murumuna we bwa mbere cyangwa se kuba abonye ubona kwita ko ari nk'uwamwiganye byose arabifata ate ndetse biraza kugaragaza iki biraza kuzura iki muri carrière ya comedy y'u Rwanda ubwo abanyamusanze nabo turaza kureba uburyo babyishimiye ariko by'umwihariko haraza kuba competition yo kubyina hagati ya Nsabi na Kiramani baraza kutwereka urabona bafite n'aba bakobwa baraza kubyina byinshi cyane rero turagenda tubikurikirana turebe uko bimeze turi mu mujyi wa Musanze muri gare abazi muri gare ubwo byose turagenda tubireba ibinyobwa nabyo baraza kubyamamaza bafite ngo bombo za Ndumunyarwanda n'ibindi byinshi cyane byose ariko kufatanya na Yego Manufacturers ubu rero tuvugana Nsabi murabona ko ari kuce karimo aragenda bemeza byose turagenda tubikurikirana tubarebere tumenye uko bimeze nk'itsinda rigari rya US TV turahari kabisa turi kumwe mu gihe kingana n'amasaha abiri yose duhari turimo tugenda tuganira namwe nk'ibisanzwe iteka ryose reka rero dukurikirana umuhango uko ugiye kugenda uko bagiye kugenda baganira ariko nanone turaza kubagerera nyine mu gikari turebe ese uwitwa Kiramani arabyina atengera murabibona uko arimo agenda yicangacanga byose turagenda tureba competition iratsindwa nande ninde uri bubashe gutsinda hagati ya Nsabi na Kiramani ubwo rero reka mbabwira ka US TV reka tubane iki gihe cyose kabisa ariko tunaganiriza uyu musore n'ubundi ubimusanze haraza no kuganira n'ubundi na Dr. Nsabi amubaze byinshi bijyanye na carrière se yatangiye comedy ryari reka ijisho ribiryanyu ntimuveho na US TV ubwo amasaha yose naya gutuntu azinda ravumbeye ubu urabona ari imyaka ibiri ufite batarakora mu kibuga ubu ni ntabwo uri mu marembera ariko niringanyizaho cyane ubu nanje nukumva gaca nk'igihwerahwere uko umuntu atosara hirya abona Nsabi uyu nguyu atari wowe uyu Nsabi yakorewe mu Bushinwa muri make asibogeraga mu mana yanjye nubwo uri igihwerahwera ariko nanjye n'ubu nzi natekereje mu cawe yateye ikirenge mu canje ni mu cawe da mbese icyo kirenge kimeze gutyo nicyo canjera Jean Claude ariko ku mazina nk'ibisanzwe ni Nsabi jya urebamo hariya ewe data we nkanuremo hariya sawa nkorera nk'utuntu tubiri ukina umuntu akumva ko ari Nsabi umuntu nk'ari Nsabi halo nikure mutiyene none se
nta kuntu mwabitekinika amafaranga gose gabaga gayobye mukaja muraganyihera oya da none zizi gabaga gayobye garaganyu muje muraganyoherereza oya da sawa none ubwo ndayobera handi sawa sawa muri make asibogeraga mu mana yanje nubwo uri gihwera ariko nanjye n'ubu nzi natekere njye mucawe yewe data we nateye ikirenge mucanje ni mucawe da mbese icyo kirenge kimeze gutyo nicyo canjera uretse gato buretse gato nababwiye ukuntu gahunda zihagaze cyangwa bamwe muri mwe ni ngo muri kuza yewe ukubita umuzika hano muzi special ram ese tuzana na ram hati white ram tuzana rero mufuka tuzana na gorira Jane ariko iyi gorira yo inaba ariko nayo cyane kubera kano kagagi kiteretse nabeshe ese turafite na bombo za Munyarwanda na bombo z'inkorora bombo y'inkorora na bombo ya Munyarwanda abashaka kurangura ni karibu hano hepfo abashaka kwigurira biboroheye ni karibu hano hepfo twagiye timbi indirimbo tugiye kumva ni yandi Diamond wenyine se ni Diamond wenyine nandi Gnosis P ukoka buretse utembe na timbiriyo buretse ako karabaye amashi yanje ari he Alright, ndi kumwe reka nkwakire cyane mwabibonye US TV twastembereye Musanze ndi kumwe n'umugabo ni murumuna wa Nsabi. Salama mugabo komera cyane bakwitanye banyita Jean Claude ariko kumazina nk'ibisanzwe ni Nsabi jureba muhari ewe data we nkanure muhari sawa nkorera nk'utuntu tubiri ukina umuntu akumva ko ari Nsabi umuntu nkari Nsabi Halo Nikure mutiyene none se nta kuntu mwabitekinika amafaranga gose gabaga gayobye mukaja muraganyihera oya da none zizi gabaga gayobye garaganyu muje muraganyoherereza oya da sawa none ubwo ndayobera handi sawa sawa nako mwakunjaga ndabicanganya nkani ibintu bikaja mu buryo neza cyane katisa amazina nyakuri harya ngo ni amazina ni Jean Claude irindi ry'ikinyarwanda ubundi ni Imana irakiza Jean Claude niko mazina ganje niko kabaga ganje ukinaha imusanze navukiye naha mu majaruguru uvukana n'abana bangahe abana bangahe ajya nyibutsa we oya uranagara wacu ewe data we bangahera batanu ubwo nje nduwa kane mu bana batanu ninje munsi ginyurimo muto ya cyane abandi bose baragize comedy rero comedy wayitangiye ryari byakujemo gute kugira ngo ariko ndi gukoreba nkagira ubwoba kubera iki ibijyanye ibihe mu mugongo ari ibintu biri kukurya mu mugongo biri kunshitaguza kubera iki se ewe data we biri kuntumbaguza kubera iki se ibiki biri kukurya nyangobaje ibi bya comedy wabitangiye ryari ibya comedy buriya kuva mwugu mwaka ugungugu turimo ugu nyine twicaye mu gungugu uguhe mwaka ugungugu nugwa kangahe sajya 2060 2060 ukaba ufite imyaka ingahe ukaba ufite imyaka ingahe 16
oya 20 nigize n'indi yindi irambuyeho hejuru yayo agakaruvati aka ngaka buriya rero wa mugabo nkubwire cyane buriya umugabo bitaga insabi yego nanone baravugaga ngo iyo umuntu amaze kurya ifiriti n'umuceri amaze kubishyira mu bifu agendaga aratumbatumba akagenda araja hejuru cyane impamvu njyewe uko nangana uku nguku rero ntabwo ndavuta cyane njyaga ibintu byorohereye ariko nanone ku kandi kantu ka hejuru yako mugabo bitaga dogiteri Nsabi impamvu uri kubona tumeze nk'abasa ariko ndamukundaga cyane wumve ngo cyane nongera ati cyane ariko mukanasa ntabwo mbizi kubera ko indorerwamo zose ndebagamo ziranjijishaga hamwe nkabona nsa nk'ingagi ahandi nkabona nsa nk'umuntu ahandi nkabona nsa mbese ubwo nanjye ndacangacanganye ubwo abenshi bavuga ko wigana Nsabi wababwira iki nababwira iki ikintu nababwira rero abantu benshi dore amahirwe nzaga kugira abantu b'abanyonzi akanini ko nanjye ndi umunyonzi ndi umushoferi wiga ndi umushoferi wiga nanjye ndarishoferaga ugira perimise nojya da bya perimise n'igare nta mushoferi utagira perimise yewe data we wowe uri umunyonzi je ndi umushoferi w'igare aho kantu baraga kantu rukuvanga mu kabanyonzi abanyonzi nto banyongaga kuko unyonze wanyonga umuntu turi abashoferi turashoferaga mu miremire n'imigufi n'izicagaguye niziyongeyeho akazi ko gushofera gatangiye ryari nagatangiye ryari uragira ngo mwana ubwa mbere ubundi nkikinjira muri aka kazi muri 2017 ndibuka icyo gihe nanyonze nk'ukwezi kumwe ntutura umuntu ndamuhombanya ndamugonga ariko rero ntabwo naramututuye ndamuhombanya arahita ahombana none agenda agiye by'amahirwe nje ndarurokoka yamana ireberera iki yamana ireberera abajama iyo mana ireberera iki imana ireberera abantu nkatwe nyine bameze nk'ibihwerahwere ubwo rero ariko kwako naje gukora impanuka nza kuvunika ukuboko nasa n'umuntu ubivuyemo gakeya ariko naje kureba mbona nta kandi kazi kanje nakora ari kugira gute ari gukomeza gushofera iki igare mbisubiyemo ejo bundi mw'uyu mwaka turimo mu kwa mbere niho mbisubiyemo nyuma y'igihe kingana gute ubwo nyuma y'igihe kingana gute ubwo kuva muri 2017 ntabwo ndi gushofera yego kujya muri 2023 washize imyaka ingahe gereranya imyaka ingahe kugereranya wamba turinete tw'abanyabwenge 2017 kugeza uyu munsi hashize imyaka ingahe 20 oya da imyaka ntabwo zane ariko ziraho ngaho witsubirisha mu ntozarenga 50 aho dutangire tubare 2017 2018 iri 6 19 irindwi nguya urukubara nabi urukubara urutakira umweru ngo bari biri bari biri 2019 2021 kangahe uracakomeza ariko zarenganye 30 noneho arya ngo nukunyo umushoferi wiga oya kunyonga kandi zagututura zaguhombanya wa mugabo zangonga ntago ari kunyonga nugushoferi gare none se ubutumwa kuri Nsabi niki wumva yagufasha aho ugeze ubu ikintu numva yamfasha rero ngeze aha ngaha Nsabi ntago ari kubabesha ndamwemeraga cyane amfashije nanjye nkazamuka nkagera ku rundi rwego ruhanitse nanjye ngapana ubu meze urukureba urwego rukunugiraga imbariro nk'itandatu ubu ndacari ku rubariro rumwe wenda byibuza akamfasha nkazamuka nkagera nko ku rubariro rwa gatanu cyangwa nkaba nanagera hejuru cyane niyo kintu namusaba akamfasha akanzamura kuko ndamwemera cyane nongera ngati cyane uramwemeraga cyane ubwo abenshi bakunze kunyita ngo ndi umufano we mukuru ariko nawe uri kureba uzi gutinyuka kuja ku igare umeze gutyo umeze nk'igihe ese uritwara wambaye gutyo ndagaswingingirira nta nuko nguko ndigarikagaho amabondo meze uko none ubwo si uguterekaho noneho yewe data nerekagaho ni papa wikatisha mu miremire n'imigufi n'izicagagwe n'iziyongeyeho hose mbashiragaho ujya utekereza kuzatwara imodoka wa mugabo we n'ubundi bya bindi bavugaga ngo umushonja rotarya kandi kwa kurota ugerera ubugacu ugasanga aho inzara iri kuguhombanyiriza rimwe nanone ibi byose ni uwiteka n'inyagasani wo mu ijuru igira gute ibitanga hari igihe yabikora nkayigeraho cyangwa ntinyigereho wenda ikandika uku nguku ariko nabibaye byiza yabimfasha nkagira gute nkabigeraho byose ni uwiteka ubikora yego abantu bimusanze rero utuntu two kuririmba ujya utumenya utuntu two kuririmba twamunamu ngaho bakubita akantu twumva ndagasubira nubwo ubwo nayure mbese ubwo nayure baririmba kuririmba akimana se buriya ra akimana se buriya ra kibazo se
twingengerera ubwo nakahe ndashobora aha reka ndirimba kisi nako kabaga kagize nubwo atari cyane aha munamu ndagaswira buri ntambwe nteye ntekereza wowe maro kubaho uri n'ingeso ntavaho hayiwa romiya akemari mimayeme cyane ntumbaze gusa aho bigeze nenda gusara mayeme nako ngako kabaga kagize cyane none bose bongeza cyane ko mbona imyaka nubundi urayingayinga ugana na Nsabi imyaka ihagije ariko imirire aracari hejuru cyane ugira umukunzi se umukunzi oya abe yimese barahemukaga ntago nta mukunzi mfite ndaho guco gusa ubwo ndi singo muri makeya uri singo ukunda abakobwa bameze gute abakobwa bameze gute na nobundi reka iwacu ko ari mu caro sinugukunda ba Claudine barya Komari Doroteya bari oya ba Dorosera ba oya da nabo ngabo bitwa kunguko nyine boga bagize ugiye kuri YouTube oya cano ntayo ndagira gusa TikTok ikiganiro uzakireba ute ikiganiro siwe yanyweye ijyahera niko mbwira wavanze ibintu weho genda bugiye ndaje tugire iki kiganiro ariko ntago nzi hano nagisanga buriya kubera ko ntaco mfite bayita Iris TV Iris TV gasubiremo neza ayiwiriwe oya buretse memuretse kuyomba ariko mwe muri kumva ndi gusubiramo namwe mukabicagagura mbwira ongera Iris TV nuko nguko Iris TV nuko ngushimire cyane rero murakoze cyane kabisa nuko